Nyagasani, warandemye sinakuremye, warampaye sinihaye, nta n'ubushobozi nari mfite. Amenyo sinzi niba yuzuye 32, ibyo ntubimbaze, sinyabara niyo njya kwiborosa. Accuse the God. Mana Nyagasani, ngo urakomeye mu ijuru. Yego, niko tubyumva, kuko ntawe uraguhangara, ariko birumvikana na shitani watuye ku isi ujugunya mu bantu bawe b'abanyantege nke, nk'uko wabyivugiye uti: "Nimwirwarize bashenzi, nimwange batsembe." Okay, reka tubyumve nkaho ari itegeko ryawe, ariko kumanura ingwe ukayishyira mu cyumba abana baryamyemo n'abakiri muri berceau, ukababwira uti: "Bana, ngaho nimurwane n'iyo ngwe rwose," ni ubuhe bwenge? Witeka Nyagasani, mbo gutereta biratuvuna, si bisaba kuvuga amagambo menshi, bo gakorakora intoki bakazikubita, bamwe batanze kompiyuta, telefone ziraza, abandi bitwikira imitaka, ubwoko bw'amamodoka. Mana Nyagasani, nagira ngo nkubaze unyereke itandukaniro, ariko nta n'iryo wampa. So iyo ufashe umukobwa umuhungu yikundiye, akamutaho imbaraga, ukamutwara, ukamutunga, warangiza uti: "Mushenzi," mutwara umutunge, wabyaye umurere, ubizi ko atari umwana wawe. Nsobanurira, accused God, utandukaniye hehe n'abitwaza amapete ku rutugu, imbunda ku matako, amafaranga muri briefcase, abagendana imyanya bafite, akagutererera umukobwa wari kuzagira fiancé, yarangiza ati: "Mutunge, nubyanga bagufunge, uhombe n'ibivuzo"? Accused God, Mana Nyagasani, ibyo tubireke, bana ni abaziranenge. Waba mubi murahura bagaseka, babica babaziza iki? Ngo abantu bawe urabazengurukije harya kuva mu Misiri ukambuka iriya nyanja ukagera za Sinayi, harimo ibirometero bingahe? Abantu bakagenda, ariko ngo wohereje Mose, sinzi ngo n'abandi, ngo bajye gukubita inkoni ngo kubitara aho ngaho, abasigaye umwuma urabica, inzara irabatwaye, basenga ibishushanyo. Urangije uti: "Mwanya nazimbwa mwe mwese utarobanuye ku isi." Urasamura n'abana ibisekeramwanzi byabyinaga bitazi icyo bibyinira, nabo barapfa. Accused God, umunsi twaguhamagaje mu rukiko rw'abatsemba uzireguza iki? Abo reka ibyo tubivemo, numva bikomeye, birimo no kubabaza. Ariko Mana Nyagasani, abakobwa urabazi kuva mu Rwanda ukazagera muri Israel, wamanuka muri Amerika niyo ituyoboye ubu ngubu, bakunda style mugondo wazi. Mana nyaga, iyo uremye umukobwa ukamuha umukondo umeze nk'imbunda cyangwa icumu ry'umuhunda ku nda ye, ndavuga iromba rigonga bakamuhunda, ukamubuza kwambara mukondo wazi ngo atembere nk'abandi bahaye amataye, bafite imikondo icukuye nk'imbehe y'imbundi cyangwa se igikombe, ibyo bikamubabaza, ukagira impfundiko ugatera ku maguru, abamunyuze inyuma yambaye mini ngo wagira ngo ni inyanya zitondetse mu isoko. Accused God, nicyo. Ariko Mana Nyagasani, hari icyo ashaka gusobanurira. We, niba udasobanukiwe ibyerekeye demokarasi, Mana Nyagasani, uze hano mu rukiko ubaze uti: "Garasiyane, ku nteko ni hehe?" Ujyane Kimihurura kwigisha décentralisation. Aricyo ashaka kukubaza, harya ngo ushimishwa n'amarira yabo waremye? Iyi ambiance y'abirwa baboroga niyo wumva ikunyuze? Iyo ufashe umutindi ukamuha kubyara abana 12 buri mwaka agahamba, Mana Nyagasani, umukire wakagize ibyo abaha ukamwima urubyaro akajya mu bapfumu, ninde uba umucumuzi? Akantu k'umukondo. No bo simbyite ko ubwo nibyo bikunyura. Na Mose niyayoboye gake, urangije uramwereka uti: "Kiriya gihugu ntabwo uzagitaha, tugumye tugukorere, ariko kumperuka tuzagana he?" Biranze birakunze, twese ni mu mwobo. Accused God, mpereza urugero rw'igikorwa wakoze. Ufashe umuntu aricisha abantu amabuye, niwe ugize intwaro, wakuzengurukiriza abantu ntacyo bikubwiye. Apfuye we. Sawuri harya ngo yari isarigoma nk'abandi, abamena abamena umutwe. Mana nyagasani, awa ngo ushobora guhita urakara nk'uko byahoze kera, wenda uwikinishije ugahita umwica akavaho, nta mwanya umuhaye wo kuba Akanyamerika kandi. Mana nyagasani, ariko nagira ngo nkubaze, umbwire, ubwenge bwawe bubamo logique? Ufashe umwana, arakuze, biremewe, arize, araminuje, umugize umuganga, akisiti kote, akavura malariya, abantu bagakira, benshi bakamutaka, akabyaza abagore bakamuririmba, bamutura iteka, bari aho ngaho. Kanseri arakora ubushakashatsi, abantu baka, ariko Mana nyagasani, ukamuha ingeso imwe ituma atandukana n'uwo yashatse, kunyara ku buriri. Dogiteri akanyara ku buriri, agatandukana n'umugore, ati uraboza amatora. Agasohoka. Za sphincter wazifunze kwe. Accused God, so uranyihanganira, niwe wampaye ubwenge ngo njye nsetsa. N'umunwa. Wampaye umunwa, ushatse wacaho nyine nkaba amapengu. Wampaye aya menyo, nayo wayakura, sinirizamu washyizemo hari kugira ngo bareke ku biriya byo ku kinamba. Njye ndagushima, ibyo mba mvuga niwumva bidakwiye, mba nkangura abantu ngo bumve ko hari ibiriho bitandukanye. Ukura uku nguku si kundari, ibishimisha umwe si byo bishimisha undi, ariko tubayeho kubwo kuzuzanya. Nturakare rero, ntuzabe igifura. Erega na Musinga abana be babatutse yuko ngo Rudahigwa ngo arya ngo ibishyimbo bidahiye, ngo n'ibijumba by'imitungo ngo agasuragura. Ubwo ni ubuse mu Kinyarwanda. Niwe watandukanyije indimi. Niba utumva Ikinyarwanda, kazi yabo shenyoko. Shenyoko. Niba utuma Ikinyarwanda, shenyoko. Nimba imana itumva Ikinyarwanda, shenyina. Siyo yatandukanyije indimi, ngo barurira igango. Bagiye kwigeraho. Bagakubitana amatafari, umwiko umwe akamanuka undi Ariko ibyo si ibere. Iba umuntu Ewe. ngo bari bagiye kuyisanga mu ijuru.